Ndabashimiye mbifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe aho muri hagiye hatandukanye. Mugire impagarike n'ubugingo. Uyu ni Umuco Wacu TV, njyewe ndi umushakamba, sindi njyenyine, ndi kumwe na Olivier ku buhanga bwa telefone. Olivier, n'amahoro? N'amahoro muri komera komera cyane. Komera komera. Tugeze ku itariki ya 22 z'ukwa gatanu, bivuze ko kwezi kwa kujyanye. Kwezi kwa Gicurasi rwose, ndabona ariko kumeze nk'aho kigiye gutangira. Bambere iki? Impeshyi. Ndabona izuba ryatangiye kuva. Ryatangiye kwaka, rikamura, ndakeka n'ibicurane biba byinshi mu bantu. Cyane ariko mu ivumbi ndazamuka ku wundi ruhande. Birumvikana. Nahoze mbona hakurya hariya, niba iyi Gicurasi ariyo yatumye ibinyoma byiyongera. Ubundi tuzi ko abantu barwaye ibicurane muri Gicurasi, ariko noneho i Kinshasa na Nigoma ibinyoma byabaye byinshi. Bimeze bite? Yego. Kuva kiriya gihe cyabanje Pemba na Muyaya bajya kuri televiziyo bagatangaza ngo bafashe Gicumbi na Kibirizi. Na Kibirizi. Bameze nk'aho batangije igikorwa cy'ibinyoma kuri social media n'ahandi hantu hose. Yego. Bagira ngo bajijishe, reka se no gusubiza inyuma ho gatoya. Kuko bino bintu bisa naho bigenda bikagwa no mu kudeta yarase. Kudatubonikumuti ni ibintu byari byateguwe. Urumva gutegura iriya foromasiyo ya itari yo kuvuga ngo bafashe ahantu, kwari kugira ngo barangize abaturage. Noneho bitaho n'iki kintu ni kudeta nacyo. Yego. Nacyo bashaka kwerekana ko FARDC ifite ubushobozi bwo kuba yarinda igihugu kubera ko yaburijemo ngo uwo mugambi. Ambo uyu munsi nyirabo ni nabwo anafutse kari akavideo kuri ahagara barashe bamurashe duje abana yanafashwe. Yego. Bajya kumurasira kuri Terre Nation. Urumva ku rundi ruhande baramugambaniye, amakuru arimo guturuka ahantu henshi hatandukanye avuga ko yagambaniwe n'uyu uyu mujenayi kwa nikiko kitambwe aho ugenda ukina karate ugenda wirya mu muhanda. Umwe w'ibiboko nuza kitambwe agenda arata amaboko, urata karate n'uwitwa turaza kumwibuka ariko niwe wagambanye n'abatanze uburenganzira bwo kumwica. Ubundi byari ibintu byateguwe, amakuru avuga ko bamuhaye amadarundi 750. Undi ni Kibangu. Kibangu. Kibangu, Kibangu. Bari baramuhaye 750 we na Rere yatsinda. Kugira ngo bakore iriya kinamico. By'amadorari? By'amadorari. Yego. Hatarimo umugambi wo kugira uwo bahutaza ngo babe bamwambura. Byatangira babagambaniye ahubwo birangira uwari wayobora bamwishe, bituma n'abariya bafatwa. Yego. Ariko muri plan bari bakoze nta mbere bituma kugira ngo nayo matole bongere bayagaruke. Niyo mpamvu Leta ya Kongo nayo ntacyo bigeze nabivugaho. Ntacyo bikwereka nuko ku mugoroba habaye konseri kisha sadigira muri konseri. Urumva ntabwo igihugu cyaba kirimo ibintu nk'ibyo, wenda ari nko kudeta yateguye ngo iba itashyirwa mu bikorwa, wenda ikaba avorte. Yego. Umubwire ngo araba konseri nyuma saa sita. Igihugu buriya akenshi bihita ufunga imipaka, akenshi ushyira wenda n'ibihe bidasanzwe. Ariko ubuzima bwarakomeje nk'aho n'icyanabaye, kandi abayobozi bigira ba Jean Pierre bigira muri konseri n'abandi. Yego. Na Leta ya Kongo yaraciye. Ibyo rero biraza birakururuka, biza nyine noneho biza kuri social media kuvuga ngo bagiye bafata lokalite kuri village barazifashe byo. Kuri Twitter barazifashe. Barazifashe Leta bayatumye mu metero 4. Nyazare twafashe. Kenji twafashe. Katare twafashe. Abo bita boneri nasiyonaliste nibo bantu bajya n'abandi ariko buri bushinjwa bakiriye amakote mashyashya kugira ngo abe menshi, ariko wajya kureba byose bituruka ku muntu umwe, bituruka kuri micombero. Noneho ku buryo mw'iyi minsi nk'itanu ukurikije abantu bafashe baba bamaze masirika bagiye kongera kuyisubiza yose. Yego. Ariko wajya kuri tere ugasanga
Ikinyoma giheri Kinshasa ntikigira icyo gitanga kikagera aho kiza igoma kuko ariho hari ibiro bikuru bya Kivu y'Amajyaruguru ari naho Kayiko akorera n'ubundi ukabona nta kintu bifata urabona biganisha he ubuyobozi n'igisirikare cya FARDC ngo birabaganisha ahantu hari koko uburyo bibeshya abaturage mu gitondo uburyo kuri kwigaragaza yego kugira ngo nshike Kayiko uyu munsi nawe nubwo yabeshye cyangwa n'ejo uyu munsi nawe yabeshye uyu munsi kuko saa tanu n'iminota icyenda nibwo yabyanditse ngo bafashe izindi viraje ahubwo zari viraje zigera muri eshanu kuko yatangaje viraje nyinshi ariko urumva nyine iki ariko nshike Kayiko abantu baramumenyera ahubwo nagiye kubona basi noneho yabaga heno avumbutse hehe ariko urumva nyine ni rwa ruhererekane rw'ibinyoma rwaturutse kuri Bemba uyu munsi rwageze kuri Njiko ruciye muri social media ariko byo nakubwiraga ngo nta milimetero n'imwe kandi aho bishya bishira ni ukuvuga ngo bashatse guhereza FARDC imbaraga muri operasiyo bise Vengeance ariko ikigaragara ni uko tereyo irababeshyuza iyo mpamvu turimo irarwana intambara na kutubona defensive yo kubanza gukaza ibintu by'aho yafashwe buriya iyo umaze gufata ahantu waba wafashe wirukanye abantu uragaruka uyu umaze no guhumuriza abaturage uragaruka ukajya n'abasirikare bo kuharinda hashyira n'intwaro uyu umaze kwashyira abasirikare bo kuharinda abandi barakomeza bakadivasinga bakajya no gukomeza imbere umu Saint Antoine ibyo bikirimo kugenda ikaza ahantu yagiye ifata noneho FARDC nawe imeze nk'iyatangiye intambara offensive yo gutera ariko yayitangiye kuri rezo sosiyali kuko mu bikorwa nyirizina nabyo byaranze nabyo ni nka bya bindi FARDC navuze ngo nayo bigiye gutangiza intambara ariko kugeza uyu munsi nayo byareze mu magambo bumva rero biriya ni amagambo bavuga ntabwo byabahiriye kandi intambara y'ibinyoma nyine n'ubundi ibaho mu ntambara abantu barwana iyo rero abantu batazi gukurya no gusesengura bagira ngo ni ukuri wababeshye ko intambara y'ibinyoma yagira icyo igabanya cyangwa ihungabanya ku bakunzi ba emuvetura we wayibatekereje yarababeshye cyane buriya si ugushyira ikirenge kugera ikirenge mu cya Monisco cyane ariko nyine numva na Monisco na FARDC na Jean Pierre Bemba na Muyaya na Tshisekedi bose niba twavugaga aho biganisha ubuyobozi ndetse n'igisirikare cya FARDC ariko nanone tukongera tukaba tutakwirengagiza ko hari amakuru ahari yuko hari gutegurwa ibitero bikaze indege ziri gusuka abasirikare mu bice byo hirya ya za Bikambwe ku buryo abasirikare ndetse n'intwaro nyinshi biri kuhasukwa ariko nanone tukibaza tuti cyangwa nkakubaza ni FARDC yatsindiwe Rwindi FARDC yatsindiwe muri za Minova bikananirana FARDC yatsindiwe kuri axe ya Sake izatsindira kuri iyo axe ya za Gatoyi oya nabo yabishobora kubera ko rero niyo ngira ngo ibyo barimo gukora muri ino minsi n'ejo bundi bakoresheje indege birangira zirimo barimo kwirasa ibi barimo gukora ku marezo sosiyo ni nko gushaka kwerekana ko bafite imbaraga no kuyobya abaturage kuzana izo ntwaro no kuzirunda ahantu reka byite ngo ni ugushaka gukanga wenda uwo bagiye kurwana nawe ariko ntacyo bazajya babizanira n'ubundi aguze ntwaro y'imventura nayo izishubije izifashe nazo izarangira uyobora aho ngaho bayemera nabo babaye nka muyanga nawe bamujyanye bayanga siwe wenyine nanuza ngo yarajyana na General Kabundi nayo izarangira babafashe nabo batware kuko n'ubundi FARDC na SADC ni babandi abarundi ni babandi imirwanire yabo emuventura irayizi yego kandi uko babizana emuventura ifite inzego zabo z'ubutasi byose irabizi nta gishyashya rero mu kanya umuvugizi Dr. Barinda yari arimo ambwira ati amakuru tuba tuyafite
n'igikoresho cya gisirikare cyari cyo cyose kijya kugera Kinshasa tubizi ati nta kandi natwe tuba twateguye uburyo ki tujyana n'ikoranabuhanga ku buryo tuba twateguye uburyo ki icyo bazanye cyose tuba dushobora kukirinda no kukisenya. Oya nibyo akubwiye ntabwo yakubeshye kuko n'umunyo nabwo nyangoro ntabwo wakoresha inama abaturage bangana kuriya udafite ubwirinzi bwo mu kirere n'ubwo hasi ntabwo wafata ejo bundi nimo kureba amakenga nanga n'abisimo n'abandi bagiye gusura ahantu kuri baraje itanga amashanyarazi ngo ugere udafite ubwirinzi. Urumva rero byinshi amakuru baba bayafite kandi n'abangaba barimo kuva mu gisirikare cya leta bajya mu TMZ2 nabo bumva andi makuru bazana n'ibyombo byabo iyo barimo kurwana bakabita babijyaho bakabyumviriza urumva amakuru baba bayafite. Uwavuga ko ibi binyoma bya Kinshasa si ari ugushaka kugira ngo barangaze abaturage bareke kubona ibi bikorwa M23 iri gukora cyane ko binahurirana n'ibikorwa bidasanzwe M23 iri gukora. Urugero ibi binyoma bikurikiranye bigera kuri bitatu, icyaha cy'uko bafashe biriya bice bya Bicumbi na Kibirizi, ikinyoma cya kudeta cy'ikinamico, n'iki kinyoma cy'uyu munsi cya Kayiko, kije gikurikira ibikorwa bitandukanye biri muri zone M23 iheruka kulibera, birimo Rubaya, Ngungu na za Kinigi. Abantu benshi urubyiruko rwinshi rwiyunga kuri M23 ndetse binaje bikurikira kuba M23 igaragaje noneho ibikorwa by'iterambere iri guha abaturage. Urabona hataba harimo gushaka kubibuza amaso y'abantu cyangwa kubibuza intekerezo z'abantu. Icyo ni kimwe ariko ikindi gikomeye ni gushaka kurema abaturage bagoma na Sake na Minova agatima bababwira ko leta ya Kongo ifite mu mirwanire ifitano yatangiye kwisubiza kuko bazi ko ari imijyi yarangije kugotwa uyu munsi birirwa bayishyiraho puresha abaturage ngo nige kuriberaho aho cyangwa kurekiteraho bayirukanye. Urumva rero iyo yikina muri buriya buryo bari kugira ngo abaturage bayigirire icyizere ariko ugasanga ni ukubeshya ngira ngo ejo barimo kwerekana uyu ciwe barimo kugenda ahantu n'amaguru kubera mana cyurumwami nako mu nkambi ariko ashobora kugenda ahantu h'iminota itanu bo bakakubwira ko yagiye ahantu h'iminota 30 n'amaguru. Uyu munsi umujyi wa Goma ufite ikibazo cy'amazi gikomeye cyane kuko abaturage barimo barakoresha amazi yo mu Kivu. Yego, urumva rero iyo barimo kuvuga ngo bafasha nanga ni bimwe kujijisha abaturage nyine kugira ngo berekane ko bafite wenda urugamba ari ukuntu rwahindutse n'iyo operasiyo ya vengeance, ariko ikigaragara ni uko nyine abaturage nabo bamaze kumenya ukuri baba bashyizeho pressure. Yego, mu kanya nahoze mbona ubutumwa bw'abanyekongo bo mu nce za Rubaya ndetse n'abandi bamwe bo muri community y'Ahutu bajya baganira ku ma WhatsApp ariko bikarangira ibiganiro byabo bitugezeho bavuga bati M23 yagize Rubaya nka Kigali bashingiye ku mutekano uhari, ituze rihari n'umudendezo abantu bafite no kuba hari umutekano nk'uko nari mbivuze, ariko umutekano w'abantu hakaba n'umutekano w'ibintu. Rero bakavuga bati bareke M23 witugumane ubundi ziriya nyangaragata zawa zareno nta kintu zatumariye. Urabyakira ute kuvuga ko Rubaya ifite umutekano umeze nk'uwo mu Rwanda? Oya, urumva wenda reka two kugeranya n'uwo mu Rwanda, ubwo niko abaturage baba babivuga kandi ntabwo wabuze umuturage kuvuga ibyo abona. Yego, reka dufate muri rusange ko wenda hari n'ahandi haba hari n'umutekano. Ikigaragara ni uko umutekano urahari Rubaya pa raporo y'uwari uhari mu gihe cya FARDC na bariya barundi na FPRS, hari umuturage yacukuraga mu buye y'agaciro bamusoresha udufaranga yabona akatwamburwa rimwe na rimwe akahasiga ubuzima. Yego, uyu munsi aracukura amabuye y'agaciro nta muntu muri hejuru yagurisha utwe bakamwishyura amafaranga ye akagenda akayagura ibintu bye akumva ari mu mutekano. Nta safi bivuga mu gihe kiriya gihe buri segundi isasu ryaravugaga cyangwa se buri munsi hapfaga abantu. Uyu munsi umuturage aramara iminsi itatu iminsi ine nta n'isasu rizavuga nta muntu upfa. Urumva rero abaturage bavuga ati ahantu hari umutekano nyine wenda kuba mugani ihegeranye muri Rwanda bagahita batanga urugero rw'u Rwanda, kuko mu Rwanda hari ikintu cyitwa isasu bagiheruka muri 94.
urumva rero hari ahantu kandi turikwiye kuhashyira umutekano ukomeye no kurinda abaturage, kuko iriya ni zone yabayemo FDLR cyane. Igomba kwerekana ikinyuranyo rero, kuko rero hari n'ahantu rero hari amabuye y'ubukungu, amabuye y'agaciro, igomba kurinda bariya abaturage ikarinda n'ibyabo. Yego, kuko ni inshinga niba iri muri kubabohora ubutegetsi bwa Kinshasa, igomba no kurinda ibintu byabo ikanabarinda. Yego, kandi iyo rero burya umuturage iyo umurinzi agakora ibintu bye neza, nta mpamvu atuma atakwishimira. Urumva ari abaturage barabyishimiye cyane. Operasiyo ya FARDC yo kugaruza rubaya izagenda, urabona izamara iki? Oya, ntacyo izamara, ntabwo twanayitindaho rwose Maurice, kubera ko ukuntu hari harinzwe n'abarundi, abarundi nibo ba mbere birukase barahita, kandi urumva ari ahantu niho habaga amafaranga abafasha gukomeza kurwana. Bose mba bahagaruka koko, nawe mbere tubona niyo abemerera ko banahagaruka, ngira ngo mu hantu harinzwe na rubaya irimo. M23 irakataje nk'uko mu kanya twari tubivuzeho, irakataje mu bikorwa by'iterambere aho igeze, aho ivuga ihereye, twavuga reka tuvuge ko ihereye kuri icyo gikorwa, kuko nicyo gikomeye kurusha ibindi kwari nko gusana imihanda, amavuriro ndetse n'amashuri, ariko ishyize hanze igikorwa kiremeye cyane cyo kubaka urugomero rw'amashanyarazi. Urabizi ko Kongo muri biriya bice hafi ya hose nta mashanyarazi yabaga, habaga ibikorwa byo gucanisha imirasire ku muturage wifite. Urabona M23 bizayorohera kugeza ku baturage ibikorwa bidafite ahandi biri mu bice bitari imijyi ikomeye? Oya, birashoboka cyane. None se goma nicanwa n'umuruva mu birindiro bya M23? Birashoboka rero, cyane cyane ko buriya umuturage aba akeneye ibikorwa remezo. Ariko nubwo na none goma icana umuriro uva mu bice bikontrolwa na M23, ntabwo bashobora kuwudepurasa ngo bawujyane mu bice bikontrolwa na M23? Oya, nyine urumva, ariko uburyo goma iri mu by'amashanyarazi, gusa byandi igice kimwe gishobora kuba kiva mu Rwanda cyangwa ahandi, ikindi kiva mu bice, insinga zica mu bice bya M23. Ushatse iyo nzira ikupa ikajya mu mwijima. Useye ko nuriya muriro udahagije goma, kuko u Rwanda rurabafashe. Nta nubwo unahaje nyine kubwira, bishatse rero yakupa nicyo gice wenda ibikenewe rero bikabura umuriro, ariko yarabiretse. Bishatse kuvuga rero ngo no muri zone irimo kuba yakomeza imirimo yo kubaka urugomero rw'amashanyarazi, kugira ngo abaturage babone amashanyarazi, kuko abaturage bakeneye ibikorwa remezo. Iriya minara y'itumanaho yose nayo ikeneye amashanyarazi, nabyo ni ngombwa kugira ngo abaturage barusheho kuyiyumvamo. Ikindi cya kabiri ni uko leta ya Kongo ishobora gukomeza kunangira, wenda si bivuze ubu ngubu, bashobora kuzavuga ati nta mpamvu yo kujya gukomeza tujya Kinshasa, reka tufungire aha ngaha igihugu, dukore igihugu gishyashya. Ugasanga ni ibintu nabyo byose, buriya bafite uburyo, navuga ngo bafite uburyo bateguye ibikorwa bya intambara yabo, uburyo izagendamo n'ibikorwa by'iterambere uburyo bizakorwamo. Se ko banavuga ko bo batararwana ahubwo bakirwanaho? Nubwo baracyabasha kukwagura ahantu bashobora kuza gushyira abaturage, kugira ngo abaturage bumve ko bari mu mutekano, hari bizaba ngombwa bakavuga ati reka tujye kuri fono twagure twinjire imbere muri Kongo, cyangwa se bakaba bakidekarara igihugu gishyashya. Nabyo birashoboka byose, nk'uko za Sudani y'Amajyepfo zavutse. Bari abavuga ko biriya bikorwa M23 iri gukora ari ukwikundishwa ku baturage. Ntabwo ibikundishwa abaturage nabo ubwabo barabyigaragaza, mu minsi ishize bamaze iminsi bakwerekana mobilisation, barimo kujya mu gisirikare, batwarwa ku ngufu. Oya, umuntu ushaka umwikundishaho akinjira mu modoka, arabishaka akinjira mu kamyo abishaka. Biriya ababivuga ni abapropagandiste gusa. Kinshasa ivuga ko bakwari recrutement force. Oya, nyine nonse nta kindi yavuga, ni kimwe n'abo muri sosiyete sivile bahabwa ubudore bw'amafuti, nabo nta kindi bavuga. Urumva umuntu ari igoma yaraza akajya akavuga ngo ahagarariye sosiyete sivile ya Masisi, kandi ari igoma, ubu se ahagarariye bande se? Urumva ni udufaranga babahereza bakajya kuri social media bakavuga. Ziriya mbaraga z'abaturage n'urubyiruko rwo mu baturage bari basanzwe bari mu bice bikontrolwa na leta, ndetse bamwe wenda bigeze banajya muri iyo mitwe ya wazarendo, uyu munsi ukaba ari kwisuka muri M23, ubona nta ngaruka mbi byazateza?
oya naza urumva baraba uriya buri kintu cya mbere ngira ngo yumva tunayifite abo nakwita ngo ni abakadazi bashoboye mobilisation yego biri mu bintu kandi ngira ngo bahati nawe amenyereye cyane urumva bari abantu arabafatira ukabajyana ku ruhande baracyari bato n'urubyiruko urubyiruko kurwigisha biroroshye kuragera urukumva cyane cyane buryo yari abantu bakiye no mu gisirikare uzi umuntu akiye mu gisirikare kumwigisha birumva ko abazi disipurine ya gisirikare ntabwo bizabagora ntabwo bizabagora. Nabonye imirongo miremire y'abasirikare ba FARDC angira ngo ayo mavideo wayabonye bavuga ko baje gukora akantu urabavugaho iki bariya bo? Oya bira ni ibisambo nyine ni nka biriya byo twavugaga Kibangu nawe utijya mu muhanda akagenda yidunda ari generali mbese n'ubwa mbere nabonye bavuye i Kinshasa bavuga ngo baje i Kigali none abashyiriyeho ni bangahe baburiwe irengero bamwe barashwe bamwe barasuye ni intambara inagitangira rwose kugira ngo babonye abasirikare b'abakomando bakwishasa batembereye mu mujyi n'amakorudirete n'iki bavuga ngo barabara ngo feri ya mbere ni Kigali mpaka Kigali ariko naho baje ntibigeze banaharenga urumva rero biriya ni ibisanzwe kuri ku basirikare ba leta ngo mu kwiyemera no kwifotoza bajya bavuga ngo Joriji ngo baramubajije babahaye niba ari umwandiko barangije bati bavuge iby'urugamba bamaze kubasomera arangije aravuga ngo nge bandashe rugikubita ntabyo nzi cyane rwose ni mwe byajoroje banete ati bandashe rugitangira ibi byakurikiyeho ntabyo ntabyo nzi ubwo rero ndumva nabo ariko bimeze cyane. Reka tugane ku musozo w'iki kiganiro ariko tubanze turebe uyu munsi abaturage barajijishwa bakabeshywa byinshi ariko n'ubundi FARDC ntihinduke mu bikorwa aho ikontorora n'ubundi abaturage bagakomeza bakicwa bagakomeza bakagira gute kandi amakuru abaturuka mu bice M23 ikontorora akagaragaza ko babayeho neza urabona iherezo rikwiye rizima cyangwa igikwiye umuturage yaba uri mu bice by'umwihariko uri mu bice bidakontororwa na leta ari ikihe gikwiye uwo muturage mu ijambo rimwe ikintu gikwiye uwo mutajya akwiye gukora no gushaka uburyo ava mu bice bya leta ya Congo akajya mu bice bya M23 iyobora kuko ntihariho umutekano. Ikindi cya kabiri mu gihe intambara yaba isatiriye ibice arimo si byiza ko ahunga aganaho leta irimo kumuhuje ko leta ibishaka kumugira agakingirizo k'intambara byaba byiza agumye mu nzu ye akikingira n'abarwanyi bamara gufata aho hantu nk'ibyabaye Rubaya bakamufata bakamujyana ahantu bizeye umutekano. Impamvu uko abaturage bahunga ahubwo bakwiye kugirira icyizere ingabo za M23. Umuntu uri hirya no hino uri kumva ngo ibice byafashwe yarazi ko M23 yahafashe ariko nanone uwabitangaje akaba atarigeze atangaza ibice yambuwe ariko uyu munsi akaba ari gutangaza ibice abeshya ngo yafashe kandi ari we nyir'igihugu uramuvuga ho iki? Uwo ni umunyabinyoma ntabwo umunyanamutinda kuko ibinyoma batangiranye ibinyoma kuva intambara yatangira n'ubundi byo bagikora. Umuturage yizera ukuye kuri yumve ukuye kuri umuturage ni ukuye guhumuka aho ukuye gushyira ku muntu bati umuntu uko yambeshye kugeza ubu ngubu uko ibyo yambeshye narimo kubibona ahubwo mbona ibindi bindi byo nari mubwiye ngo nibizere abarwanyi ba M23 nibizere AFC M23 kuko niyo byibura ibyo babwira bishyirwa mu bikorwa nawe leta ya Kongo irababeshya. Nyuma yuko M23 ikoze ama operasiyo muri za Rubaya n'ahandi ayo ma operasiyo yose akagera ku ntego nta muturage n'umwe ukomeretse urabona ubu FARDC itagiye kugirwana noneho yangiriza abaturage kurusha kurwana n'abasirikare ariko iyo twarabivuze twavuze ko ahantu FARDC izajya imara gutsindwa akenshi isigaye yangije ibintu igasiga n'abaturage babigende bamwe ikanabica kuko ibirimo irabambura ibyabo irimo irabambura amafaranga amamoto amamodokari nuko nk'uko ingabo zitsindwa rero ziba zikora ibyo rwose rero zizakomeza kubikora kugeza igihe izatsindirwa burundu. Reka tube duhagarikiye hano ikiganiro cyacu kuko ibiganiro byacu nibikomeza. Ndagushimiye cyane kandi nkwifurije kugira umugoroba mwiza. Urakoze nawe cyane. Yego.
Byiza cyane, uwo yari muvandimwe Olivier mu kiganiro twagiranaga kugira ngo turebe ibintu aho bigana ubusesenguzi. Ni byiza kumva uruhare rw'umusesenguzi kuko rutuma ubona intambara aho igana, cyane ko ari intambara ikomeye cyane kubera ko ni intambara iri ku rugamba rw'amasasu, ariko hakabona intambara y'amagambo iri kuri social media mu bitangazamakuru, kuko ariho abantu bakura amakuru. Gusa intego yacu ni imwe, uwo ukurikira Umuco Wacu TV tuzakugezaho ukuri kujyanye n'ibimenyetso. Imana iguhe umugisha.